kimeze nk'igihugu. No. Jesus is Lord. Niko akigabo. Bajya aho hari wese. Wese? Yava vuzana. Aba rpa vuzana no wapo. Wese? Yava vuzana. Bueno hano, bise durunya mu. Unya mu gicete byanye. Bueno. Aho muhera mukuru wa hano. No. Ariko ndakugize. Waha. Urebye. Umva. I'm going to go to the house. Wose ko ngiye kuyaguterura buruhutse iki? Oh, amugaho. Kugira ko nari ndemerewe. None ugiye nokongera kuyanteruza. Ubwo ndaba ndemerewe kangaye. Reka ro nkwere. Ubushinyo gutegeka ni bitete. Ubarendere. Ugiye gufata umuntu no ubikore no bisitu mbone hasa neza. Urabikora? Urabikora? Wacu ntane va. Nangu kago vuba kwikwikwikwi. Akira. Hakore ariko nje mure kubuhemu najo byakubaho kubyo nzanya mu nzira se babinkangura buri munsi kumwanda atari ngombwa bikora no muri avari abone mu kazi wabasha iki ariko ikindi giye umva ikindi giye ngi somo byo kunyaho mu bonye ego ndimo bishobora mu rabaza cyo yashaka kugira ngo yigize imbere ubuhinzi ateze imbere kugira hano mu ya ngombwa tutanya mu wenda numva ni yengeraka bose bose tabeshuruzi ndumva by quote, the cheats, I had a month of women on our dish. When you come on one another, take your catcher, sir. Oh, Coco, who is a good American? Akazi, Yego, hey, Washichi, Papa Shakuya was in the Jay. Oh, yeah, Nakuzamasan. Ariko nzo ngira kumva ngo arawagaragaye wani ubikubereza imbereso ndiko wani ndiko ndakumva usari kwa babyeyi nkamwe mwahozeho yende ubu rwose ngiriye neza narindi mu mugenzi yende ndi kunya mu bisheke byawe hariya isibo Isibo. Oyo wacu nyakayaga ndi umukuru w'isibo. Isibo tarize koko bibo. Isibo. Umuntu wize muzima nyamubiri. Iziriya ngo zose batanga ubu ndi umukuru w'isibo. Ntabwo nkubeshye rwose. Ubumura ndaguhakaza ukabona nta muhero wewe kwa mahugurwa. Oya naje gupagasiriza umuryango. Ugasiriza umuryango se isibo yisigira. Hanyuma se isibo ntigira uyungirije. Iyo yabuze se. Mpamvu se ibyo wize ibyo zangura abaturage bari no kumenya aho babonye. Kumya se ko ari kwisayidira. Nakumba, him, Baz, and watch if you never know from Massavira, Salimas and I took him to any one with you. Who will come to you? Hinchiam Cabby. Come watching you, all the Hinchiam Cabby. You give him out to me, Jomukunda. What about to me, Chenoy? Number seven. On Zanine, it is room by each other. Jesus is not him, boss. Be here,
bitari mwa mabuye bitabashitse mu cyangwa rwa bibira ati rukora mu bantu wese ugiye kurabishika mu kabiri dore ari ukora muri imya kumaza nacyo musabe uzane ndabanisha nacyo zura amafoto ki kwa mugabo kwa mugabo uvugisha isi bavugaga naye inzara cyabo kure yobo oyoroshye imyenda niyo yakuze cyane wabonye oroshye kubira no, no, Jesus is love. Jesus is love. Ufite umurava n'ukire biri kuza mu muryango urimo ibibazo urajya mu kanya buturimo ibikubera guhaga njyewe nimo ndayura uragira ngo mu kanya buturimo ibikubera guhaga njyewe nayura kubera inzara oya ibiryo biba byaje tugomba kubirya nta nda y'umujinya nta ndurumba reka tubirye kuvuga ngo mu minsi mike urajya ugura isengeri guhera ibintu urajya ngo uri kote kubera imbeho umurava ufite aje ngo hano umunsi uri kurega nta muri muhati ngo uri ibiryo ni ukubigura ariko uwo mugabo ntuza kunyura ibiryo yewe ariko nuko ni wowe bimeze kandi abona umurava ufite udasanzwe hano umara kuza nimero noze ngo kuko waje hano umara mu minsi uri imbere uraza nibona bajya bavuga ngo kora muri ofisi nabonye umukura ni ukurya mu minsi uri imbere uraza nibona bajya bajya ngukura muri ofisi nibande bajya bavuga ati se wagiye kwa mukubwira ko wanduye kubera kunanuka hano umurava ufite sha n'igihe kijya umukene sha abantu mba gashonje ntawe kubeshya rwose kandi muretse ngo ibone cyo umuntu arimo ararya ubundi umurava ndagasumba uko ndeshye reka mubwire bajya bavuga ko gukura ari ukurya kandi iyo warije ugira n'ingufu zo gukora muri ako cyawe muri asubira inyuma ukagira ngo ujye amashashi mwere ukuri munini cyane ndetse n'inzu ya muri rusengero ntareba ni wa mugabo kugira ngo ugende neza atabe na telefone nkwere ubona bikaze kandi abe ko telefone ntabwo ujya kuba ijyanye kandi niba hanze nzajya baza utari kumenya haro uravuga gahima ye baba we niba umuzi rwose gahima ngwino ubu tuvuga naryamye muri rigori rwose niba hari umuntu mukaba muzira yagize n'amahirwe yasinze ari kuruka aho ari muhamagara ambiranse ahubwo niba ngiye hanze gatoya uhise wita kuvuga ayo magambo ni ndabona ko uhitanye umuntu wawe mubwiye ngo iki ntabwo iyi niko mbonewe nabi waguye muri rigori ahubwo abashakira ndi Jesus is love nabwiye ko napfushije nagize ibyago ndi ngiye mu cyaro gushyingura nkaba nta nakoze none mubwiye ko ndi naha koko ubu se mpombye akazi yee kubera indami ugira yo kunanira kuko ni ibiryo ubu niyo nziza niyo mpamvu kuki musigiye fone koko nonekomeza reka nirire mujye mugira indambi nto ibaye irukana nawe uzahembwa wibagirwa akazi wibuke ibiryo uterura amasahani niba nini mugira narababwiye no nini mugira karibwo kugira ngo ugaragaze ikiganza ndariye ngatega reka mbere shira ngo ugaragaze ikiganza